Amakuru akomeje gucicikana ku mbuga zitandukanye mu bitangazamakuru bitandukanye aravuga yuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishobora kongera kwica amasezerano no guhagarika imirwano. Umuvugizi w'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo Major General Sylvain Kenge yahishuye ko igihugu cye gikomeje kwitegura imirwano yo kongera kugarura ibice byafatiriwe nubwo hari ibiganiro biherutse kwemeza ko hagomba kubaho guhagarika imirwano mu burasirazuba bw'icyo gihugu. Ibyo yabigarutseho ubwo yari mu kiganiro itangazamakuru cyabereye Kisangani kuri wa kabiri Kanama 2024 cyayobowe na Minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa guverinoma ya RDC Patrick Muyaya. General Sylvain Kenge yagaragaje ko igisirikare cyabo kizeye kubona insinzi no kwisubiza ibice byose byafashwe n'umwanzi mu gihe abaturage b'icyo gihugu nabo baba babigizemo uruhare. Ati igisirikare ntabwo cyabasha kwitwara neza kidashyigikiwe n'abaturage tubishyigikirijeho. Ati mu kugera ku nsinzi ibyaba biri kuba byose uyu munsi igisirikare cyiteguye kurwana n'umwanzi no kwisubiza ibice byose byafashwe. Muri icyo kiganiro hanatangirijwemo gahunda yo gushyigikira igisirikare cya RDC FARDC muri gahunda yiswe Tu pour la Patrie. Patrick Muyaya yagaragaje ko iyo gahunda igamije guhuriza hamwe imbaraga zo kurwanya umwanzi utuma igihugu kidatera imbere. Ku ruhande rwa Major General Sylvain Kenge yagaragaje ko hamaze kuboneka igisubizo ku bice byose byari byarigaruwe n'umwanzi mu ntambara imaze igihe ihanganishije FARDC n'umutwe M23 kandi ko biteguye kubigaruza. Yagize ati twamaze kubona aho ikibazo cyari kiri kandi cyashakiwe umuti. Ubu tunejejwe no kubabwira ko ingabo ziteguye kongera kwisubiza ibice byose byafashwe n'umwanzi ndetse tukabimwirukanamo. Yagaragaje ko hejuru y'ibiganiro bya diplomasi guverinoma irimo igisirikare cyamaze gutegura uburyo n'ingamba bizafasha mu kongera kwigarura ibice byose byafashwe. Ati ibiganiro ni kimwe no guhagarika intambara ni ikindi, ariko nk'ingabo ntibizabuza gukomeza kwitegura uhereye ku byabaye muri Kanyabayonga, Kirumba na Kaina. Ibintu ubu bimaze kujya ku murongo. Ati kubera ko ubuyobozi bw'ingabo bwafashe ingamba zo kongerera abasirikare bacu imbaraga ndetse no guhagarika ibitero by'umwanzi. Uyu mugabo yongeye kandi kwirengagiza ko ikibazo cy'abanyekongo bari kurwanira uburenganzira bwabo bimwe, ahubwo yerekana ko u Rwanda arirwo rwateye icyo gihugu. Ati Corneille Nanga yashyizwe imbere ariko n'u Rwanda ruri kudutera. Turi muri gahunda yo gushyiraho uburyo bwo gusubiza izo ntambara aho zaturutse. Nubwo bimeze bityo, kuwa kabiri tariki 30 Nyakanga 2024 i Rwanda muri Angola bongeye guteranira inama igamije gushakira igisubizo cy'ikibazo cy'umutekano muke n'ibibazo by'umwuka mubi uri hagati y'u Rwanda na RDC. Iyo nama yari ya kabiri yabereye muri Angola yanzuye ihagarikwa ry'imirwano hagati y'impande zibangamye mu burasirazuba bwa Congo uhereye ku itariki ya 4 Kanama 2024. Si ubwa mbere imyanzuro nk'iyo ifatwa kuko intumwa z'u Rwanda niza RDC zaherukaga guhurira muri Angola muri Werurwe 2024 zifata imyanzuro irimo kugira ngo umutekano muke mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru wabaye izingiro ry'amakimbirano garuke. Imirwano hagati y'ingabo za RDC n'umutwe M23 igomba guhagarara. Ku rundi ruhande, ihuriro AFC Alliance Fleuve Congo ry'imitwe ya politiki na gisirikare mu M23 itariki ya mbere Kanama 2024 ryasohoye itangazo rigaragaza ko imishyikirano n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ariyo yabonekamo igisubizo kirambye cy'amakimbirano yo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ni itangazo ryashyizweho umukono n'umuvugizi wa AFC M23 Lawrence Kanyuka rigaruka ku mwanzuro wafatiwe i Luanda muri Angola usaba abarwanyi babo n'ingabo za RDC guhagarika imirwano kubera ku itariki ya 4 Kanama. Lawrence Kanyuka yavuze ko uyu mwanzuro utayireba byakukanya kubera ko itigeze yitabira ibiganiro. Yibutse ko mu gihe cyose AFC M23 yemeye agahenge leta ya RDC yagiye ikifashisha mu gukomeza ibikorwa byo kwica abaturage. Yagize ati AFC M23 ihamya ko itarebwa byakukanya n'imyanzuro yafatiwe mu nama ititabiriye. Iributsa ko ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC rimenyereye kwifashisha agahenge n'ihagarikwa ry'imirwano mu kwisuganya, gutsemba ubwoko no kugaba ibitero ku baturage ndetse no ku ngabo zacu zibarinda. Yongeye ko AFC M23 ishimangira ko uburyo bwonyine bwatuma haboneka igisubizo cy'amahoro kuri amakimbirane ari ibiganiro bitaziguye hagati ya leta ya Kinshasa, bikaba byakemura impamvu muzi z'amakimbirane mu burasirazuba bwa RDC. Ibiganiro byo ku rwego rw'akarere byerekana uburyo bwakoreshwa nta gukererwa kugira ngo hakumirwe ubundi bubabare bw'abaturage nk'uko yabigarutseho. Mu yandi makuru, Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagaragaje ubufatanye nk'inzira yageza Afurika ku iterambere rirambye.
Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagaragaje ko kugira ngo umugabane wa Afurika ugere ku ntego z'iterambere rirambye kandi ryihuse ukeneye gushyiraho ingamba zituma imishinga yawo ishyirwa mu bikorwa kandi bigakorwa mu gihe cyagenwe ibyo bikaba bishoboka rero binyuze mu bufatanye. Ni ubutumwa yatanze ku itariki ya 2/27 ya Abuja muri Nigeria aho yitabiriye inama ya Banki y'Isi n'ikigega mpuzamahanga cy'imari ihuza abaminisitiri b'imari mu bihugu bya Afurika izwi nka African Caucus Meeting 2024. Ni inama yateguwe kufatanye bw'abafatanyabikorwa ba Afurika mu bijyanye n'imari hamwe n'ikigega mpuzamahanga cy'imari IMF ndetse na Banki y'Isi. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yavuze ko Afurika yugarijwe n'ibibazo birimo amakimbirane mu turere tuyigize, imihindagurikire y'ibihe, izamuka ry'ibiciro ku masoko, ubwiyongere bw'amadeni n'imyenda uyu mugabane ubereyemo amahanga n'ibindi bibazo. Ati kuba turi muri inama ya African Caucus bigaragaza umuhate abanyafurika duhuriyeho wo gukemura ibyo bibazo byugarije isi. Bitegerwe ko mu ngingo zizaganirwaho harimo ijyanye n'ubufatanye bw'ibigo bitanga ubufasha mu by'imari hagamijwe iterambere byiswe Multilateral Development Banks n'ikigega cya Banki y'Isi gishyigikira imishinga y'iterambere ijya 2021. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yavuze ko izo ngingo ari ingenzi by'umwihariko muri iki gihe umugabane wa Afurika ukeneye kongera imishinga y'imari hanze yawo. Ati aha nagira ngo nshimangire ubusabe bw'abakuru b'ibihugu na za guverinoma batanze ubwo bari Nairobi binyuze mu itangazo rigaragaza ubushake bw'uko IDA 2021 yakongera guhabwa imbaraga. Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yasabye ko imishinga Afurika yajya ishyirwa mu bikorwa hitawe cyane ku gihe cyagenwe kugira ngo bitange umusaruro wifuzwa. Ati ndagira ngo nshimangire ko imishinga yacu itagomba kujya ishyirwa mu bikorwa gusa, ahubwo igomba gukorwa mu gihe cyagenwe kugira ngo ibashe gutanga umusaruro wayo. Yakomeje agira ati tugomba kwibuka ko imbaraga zacu ntabwo ari zigamije kungura ibihugu ukwabyo, ahubwo zizatuma tugera ku guteza imbere umugabane wa Afurika. Umuhate dusangiye uzadufasha kugera ku nsinzi yacu. Ku rundi ruhande, Minisitiri w'Imari ni muri Nigeria Wale Edun yavuze ko kugira ngo umugabane wa Afurika ugere ku ntego zo gukura abaturage bawo mu bukene hakenewe guhuza imbaraga mu gushakira hamwe ibisubizo. Ati dukeneye gukorera hamwe no guhuza imbaraga mu gushaka ibisubizo ku bibazo bitandukanye byugarije umugabane bikibangamiye iterambere ry'umugabane wa Afurika. Inama ya African Caucus Meeting 2024 yitabiriwe n'abayobozi barimo Vice President wa Nigeria witwa Kashim Shettima, umunyamabanga mukuru wungirije w'umuryango w'abibumbye Amina G. Mohamed, ba minisitiri b'imari, abayobozi ba za banki nkuru z'ibihugu, abayobozi muri IMF ndetse na Banki y'Isi. Vice President wa Nigeria Kashim Shettima yagaragaje uko byagenda kose impinduka zikeneye mu mikoranire ku mugabane wa Afurika mu guharanira kugera ku ntego zayo ndetse no gushaka ibisubizo bikenewe ku bibazo byugarije uyu mugabane wa Afurika. Inama rero iri kubera mu gihugu cya Nigeria muri Abidjan, akaba rero u Rwanda rwaruhagariwe na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Akaba rero navuga ko ari ikintu cyo kwishimira muri rusange kuba rero umugabane wa Afurika washyira hamwe mu guteza imbere ibihugu byawo, bimwe ntibikomeze gusigara ibindi bikomeza gutambuka. Ni igikorwa rero cyo bufatanye kuba ibihugu byose byakomeza gushyira hamwe kugira ngo bikoranire hamwe bibashe gutera imbere uko byifuza.